ry'Imana igitabo cya Samweli ibice byaho 16 hanyuma dusome n'umurongo wa 13 hanyuma dutangire dusome ibice by'igitabo cya Samweli dusome umurongo wa 11 kugeza ku murongo wa 16 twumva icyo Imana ivuganye natwe hanyuma duhuza ayo magambo dusenga. Dusome ipaji 274 Bibiliya yavuze ngo 16 yavuze ngo Samweli aherako yehembe ry'amavuta ayagusukiraho imbere y'abakuru be uhereye ubwo umwuka w'Uwiteka akageza kuri Dawidi cyane nuko Samweli ahera arahaguruka asubira Amen. Namwe kwanditse murakoze cyane. Hanyuma dusome ibice 9 aho bacumi umwe cya Samweli urupapuro rwa mbere rwa kabiri aravuze ngo Samweli aherako atuma intumwa kwa Dawidi ngo bamurinde bazamwica mu gitondo maze Mikali muka Dawidi aramubwira ati iri joro nutiyanura ejo uzapfa. Nuko Mikali amumanurira Dawidi mu idirishya agenda yirukanka arahunga. 13 Mikali aherako yenda igishushanyo cya terafimu yabo akirambika ku buriri yenda ubwoya ihene abishyira ku musego acorosaho imyenda. 14 Samweli atuma intumwa gufata Dawidi. Mikali arazibwira ati ararwara. 15 hanyuma Sawuli yongera gutuma intumwa kureba Dawidi arazibwira ati umuterure ku buriri umunzanire umwiki. 16 nuko intumwa zinjirayo zinjiramo zisanga cya gishushanyo cya terafimu ku buriri ku mutwe wacyo hari uruhu rw'ubwoya bw'ihene. 17 Sawuli abyumvise atunganya Mikali ati niki cyatumye umbesha utyo ukarekura umwanzi wanjye none akaba acitse? Mikali asubiza Sawuli ati yambwiye ati reka ngende nakwica nguhoye iki? Amen. Ngaya magambo nabazaniye avuze iki? Ashatse kuvuga iki? Imana nta jambo naretse kuvuza hano tumubazaniye. Hanyuma rivuga ngo umwuka wera akurwanire mu ntambara zose ufite urwana nazo, umwuka wera arwane kuko impamvu ya mbere ntiwazishobora. ubu ni ubuhanuzi bw'abantu basabye aha umwuka wera arwane izo udashoboye kuko izo ushoboye uzazirwanira, ariko izo udashoboye umwuka zirwana. Twese tuvuge ngo amen. Ndabivuze ngo twese tuvuge ngo amen. Habaho intambara hakabaho n'izo udashoboye umwuka arwana. Iyo ukoze ikosa ryo kujya mu ntambara udashoboye uranesha, ariko iyo zije ukambura amaboko ukabwira Imana udashobora kurwanirira, umwuka wera ararwana kuko azirusha imbaraga. Biravuga ngo amajwi y'amazi menshi umuraba ukomeye w'inyanja Uwiteka uri hejuru. Haleluya! Uwiteka uri hejuru ararusha imbaraga. Turashimira Imana rero hari kuturwanira ku manywa na nijoro tutarwana. Iyo urwaye kenshi na kenshi, iyo utanesheje waba gute? Niko bimeze. Ariko iyo ubwiye Imana ngo ndarushe, ngwino urwanire, Imana irarwana. Twabibonye leta y'u Rwanda abantu babonye Imana batera haleluya. Ndabona n'abantu bayibonye bakavuga ngo ni Imana irwana. Abantu bahagurutse ni Imana irwana. Abayobozi bahagurutse ni Imana irwana. Abari bataka kuvugana nabo ntibahagurutse batera haleluya.
hanyuma nabo gukira mu Rwanda baranyemerera barambwira bati impano turazemeye n'umugeni arahari ndataha ibyo baciye byose ndabyikorera ndakinagana mukanda mugashyira mu bintu by'inaha hanyuma ibyo baciye byose nabonye byizanye umunsi umwe rero w'inama y'ubukwe ya nyuma musaza atari ko mwana avuka bati niyo ngiyo batanga amabwiriza leta bati nibwaga batekanye neza bose batatari ko niba ntabwo ari iwacu bateganya hasi kamanga mbona birahaza bihagarara kose ubukwe burapfa muri make bupfuye niba ahantu imana bavuga kutazateza abantu guharanira amazi uburyo akora ibihe gusa bigakunda uraseba bikenda
ntabwo naraye mu nzu naraye nsenga kugira ngo bazane ijambo tubyare uyu muhanuzi naza Imana yakuntumyeho mama Imana yakuntumyeho Naona ibyo rirangije naona akayi Sini na
oya ndabanza ndensanga umushishe kutakosa mwana yewe abo turi kwesa tubana kibuka kamira icyubahiro akaturangiza Goliath. Yes, reka nimureke tatsigaye kabdemo icyabe araga tuba tutsima naga nimesha kumuse yo kumwica ubunaka bari baburihe umwuka uri muri Dawidi abatina naga rwanda kwibwanira Imana ibyanira ko turabimenye ni twese turabyo baba tazamuki ngabisura mwana gatoruro ni gatumuza rero aramuzaye basanga nagaho kiyo kamufi
upfa kuyemerera gusa ukayakabakira nk'umwami w'umukiza icyane n'ukwemera agaturamo cyane rero bamutanga kwize ambwira ko tubara ndabita kandi ashidikanya ati kiyemeza ati atabara mu nama za data inama y'umwana n'umukunzi turebe nawe ukaba nkayitabura nkayikakira kanamba nkayitanaguza nkagarura umukumbi aramubwira iyandokoye amenyo y'intare ikandokora amenyo y'inguru izabuza n'iki izabuza n'iki kutangiza amaboko y'uriya mufitiya arangazapfa nyine muri si azapfa nyine muri si umwana w'amaguru ijana umukobwa w'iki umwana aravuga ati nta mujyana ariko ntibamugeza mu rugo
mufata umurebe nubona atabyemera umuhungu ugafite ikibazo mufata umurebe mu maso mufata umurebe mubwira ngo ntabwo zose uko kurwana umwuka nazirwane ubu ntabwo urwana unagaragaze mubwira ngo umwuka nazirwane namama ikibazo saa waya ntabwo ushaka ikibazo namama ikibazo saa nyereye bake ariko 300 barahagije inzego 3 na 200 njyewe n'uwiteka ntabwo azabifata igihugu ariko 300 zonyine zizego sinabwo impamvu niyi yesu amugaye 70 barangwa guhindura igihugu ariko hamagaye 12 bone Petero yakomeje Yohana agatatira cyo kwihera kitwara makuru abandi n'abanyamagambo ni hasi abagejeje abanyafata n'ishuti bibi yanabo umwigisha wese n'abute yakundaga ninde ni Yohana ngo nabwo abongetoranya mu bibi bw'iki ngo no mu ntwara zongera gira ate atoranya tuzabona ibiganza twese tubwire Imana mu mara tashaka kurwana mu ntambara zose mu ntambara zose uri kurwana nazo umwuka narwane mu gihugu biturusha imbaraga umwuka narwane nabyo umwuka narwane nabyo ziriya ntambara ntabwo washobora ziriya ntambara ntiwazishobora ariko ndazi igisubizo cyiza kiva mu mwuka no kurwana abandi bishobora Umane bakira kantu mfasa kandi kezi ashaka buri wese kwirwanira akirwanira mu ntambara rwanda akirwanira ndabanze akirwanira neza akirwanira zikaguca amaboko ugakomereka kandi rero zirwanye kazirwana nabi kwirukana ibyaha bikakunesha kubera kwagirana reka bansengere abantu bahuye nazo ariko zikagusha imbaraga bakirwanira nzabakibataruka dusenge nta kibazo gihari cyangwa ntukagira ikibazo kuba warahuye nazo ukirwanira hanyuma ntabwo uzajya